Uyu munsi tugiye kuganirira hamwe ibigendanye no gucutsa n'uburyo umubyeyi yakwitwara afite amashereka menshi y'umurengera, ndetse n'uburyo umubyeyi yakwitwara afite amashereka make cyane. Ibyo twabikuye mu bibazo mwagiye mutubaza ku biganiro byacu bitambutse, aho twavuze urugendo rwo gutwita, ariko tugashyiraho n'icyiciro cya kane cya nyuma yo kubyara, uburyo umubyeyi nyuma yo kubyara agomba kwitwara mu mirire ye ndetse n'ibigendanye no konsa. Reka duhere rero ku babyeyi bagiye batwandikira batubwira ngo: "Ese ko dufite amashereka makeya, konsa bikaba bitugora, twabigenza duti?" Ikintu cya mbere ukwiriye gukora mu gihe ufite amashereka makeya, ukwiriye kureba yuko urya neza, cyangwa se urya indyo yawe yuzuye, ihagije kandi ihindagurika, kugira ngo iguhereze intungamubiri zimbitse zituma umubiri wawe ubasha gukora amashereka.